turakora igice cya karindwi mu muri zino topike dukomeje gukora zijyananye imbaraga z'ubutumwa bwiza na politiki uburyo bibiliya turi gusobanura ukuntu bibiliya irimo politiki kuko iri ngubutegetsi bw'abami ubutegetsi bw'imana n'abantu ya rero kuri volume zitambutse zifite iminota 20-20 cyangwa se 20 zigeze kuri zitandatu twasaba abadukurikira kuzazumva nazo kugira ngo barusheho kumva intego y'icyo turasaho cyangwa se amagambo tuvuga turi kwerekana ibibazo by'imibanire y'abantu n'Imana cyangwa se ubuyobozi abayobozi bayobora abandi mu gihugu mu muryango mwiyobokamana noneho tukagaragaza ibibazo bibamo n'ibisubizo bishobora kubamo kandi turiho turerekana uruhare rw'Imana iyo iri kumwe n'umuntu mu buyobozi bwiwe n'ikimana ibishaka kuri uwo muntu kugira ngo ayikorere binezeze nayo ikomeze kubana nawe kandi imukomeze imufiteho imuhaye igikundiro cyayo imuhaye n'imbaraga n'ubwenge n'ubushobozi kugira ngo abashe kuyobora abantu b'Imana. Twababwiye yuko muri izi topike zitandatu zitambutse rero ibice bitandatu bitambutse yuko nta yindi ntego y'Imana Imana ikeneye ku bantu iki ikeneye ni kimwe nuko abayobora abandi bayobora abantu kuyubaha. Iyo nimba waragiriwe amahirwe yo kuba umuyobozi mu rugo rwawe ukaba umuyobozi twabivuze mu mishinga mu nganda mu midugudu mu maprovensi n'ahandi ukugera ubwo umuyobozi w'igihugu kuba warabihawe si ukugira ngo wice urimbure umareho urenganye ufunge ugambane ni ukugira ngo abo bantu uyobora ubayobore muri discipline ibaha kwegera iyo mana yagushyizeho yaguhaye uwo mwanya yaguhaye icyo kibanza na uyubahe nayo ikubahishe ni inyungu zayo ikimana ishaka kubana nuko bayubaha nta kindi nayo ikabagirira neza ikerekana ubuntu bwayo n'imbabazi zayo n'urukundo rwayo. Niyo mpamvu ubuyobozi bwose yaje kubuha Kristo Yesu tuzabireba mu mavorima akurikiyeho ukuntu yabihaye Kristo kugira ngo abitegeke mu buryo bw'umwuka kuko mu muntu ntago harimo kumvira kandi mu muntu ntago harimo guca bugufi bitewe n'uko umuntu adashobora muri we kwihagukora ibyo Imana ishaka mu muhate w'umuntu nta mbaraga zirimo. Bituma rero kuri Kristo Yesu izo mbaraga za Kristo zibasha kuza guhindura imitekerereze ya muntu kugira ngo wa muntu wa kamere wa kera apfe ahubwo Imana imuhereze umuntu mushya intekerezo nshyashya zigenda zubahisha Imana niki Imana ishaka ku bantu nta kindi. Iyo wagiriye opportunity rero kuba uri umuyobozi ni ukugira ngo uyobore abantu kuyoboka Imana uyobore umuryango wawe kuyoboka Imana nimba bakumvira batakumvira si urubanza rwawe. Nimba uri umugabo ufite urugo yobora umugore n'abana mwiyobokamana mu rugo rwanyu babeho mu buzima bwo kumvira ijambo rya Kristo bakunaniye si ikibazo cyawe. Nimba ufite uri umugore nawe toza abana bawe n'urugo rwawe kuyoboka Kristo ni ikimana ishaka kandi nimba uri umuyobozi wa gisirikare toza abo basirikare kubaha Imana toza abasivile kubaha Imana toza nimba uri perezida w'igihugu toza abanyagihugu bawe kubaha Imana Imana nibwo ikomeza ubutegetsi bwawe. Tugiye kubibona rero muri kano kanya nkuko twabitambukije amavorima asanzwe imibanire y'Imana na Sawuli ukuntu yabaye mibi noneho hano turabonamo imibanire y'Imana na Dawidi ukuntu Imana yabanye na Dawidi igakomeza ubwami bwiwe cyangwa se igakomeza ubutegetsi bwiwe. Ariko turangiza kugira ngo tujye ku bya Dawidi reka turangirize kuri iki kigwa kiri hagati ya Sawuli Sawuli na Samweli ku iherezo rya Sawuli uko ryagenze. Nitureba mu gitabo cya Samweli wa mbere tukarebera mu gice cya 28 uhere ku murongo wa 7. Sawuli kubera kuba ubwiza bw'Imana bwaramuvuyeho igikundiro cy'Imana cyamuvuyeho kera kuko yanangiye umutima akanga gukora iby'Imana ishaka nta kindi cyahise gikurikiraho icyakurikiyeho ni kimwe. Sawuli umutima waramukutse ubwo baburamutaha abajyanama biwe babi nta yindi nama bamugiriye inama yo kuyoboka abapfumu. Ntabwo umuhanuzi Samweli yari akiriho ngo agire icyo yamumarira ariko na Samweli yari yamaze kuzinukwa Sawuli kuko Sawuli yaragaragaje amafuti menshi no kutumvira cyane kugeza ubwo asiga amubwiye amagambo ya nyuma yuko ubwami bwiwe buhawe abandi buhawe umuturanyi we ari buzabufata Dawidi. Imyaka yatambutse hagati ya Dawidi
ahawe ubwiza bw'Imana buje kuri Dawidi, Samweli amusigiye ku mavuta yo kumuhesha ubwo bwami. Ntago byashobotse ko ubwo nyine Dawidi ahitaba umwami. Oya, hari imyaka myinshi yatambutseho, sinzi ngo nimba ari ngai Bibiliya ntago yitubwira, ariko ashobora ko harantambitse imyaka 10, 15, 20 birashoboka. Ariko ikintu gitangaje nuko icyo gihe Abisirayeli bakomeje gutegekwa na Sauli, ariko ku mana Imana ntago yari kireba Sauli, umwami yari Dawidi. Kuvuga ngo nimba warashoboraga kujya kubaza Abisirayeli ukabaza uti ese umwami wanyu ninde, bari kukubwira bati kugeza ubu umwami wacu ni Sauli kuko niwe wari ukiri ku ngoma. Ariko wajyaga kubaza Imana akabaza Imana ati Imana umwami w'Abisirayeli ninde, Imana yamubwiye iti ni Dawidi. Kandi Dawidi yatangiye kwimikwa ku ngoma mu buryo bw'umwuka, atarajya ku ngoma mu buryo bw'umubiri. Murumva ukuntu bitandukanye, kuko hari ubuzima n'intambara byanyuzeho hagati ya Sauli na Dawidi. Murabizi ko nimusoma ayo mateka muraza gusanga Sauli yahize inshuro nyinshi kwica Dawidi, ariko kuko Dawidi igikundiro cy'Imana cyari cyaramaze kumuzaho, Imana ibasha kurinda Dawidi kwicwa na Sauli, kuko isezerano yari yarahawe ryo kuba umwami ryagombaga gusohora. Mwumva ikintu gitangaje kirimo aha hantu. Ariko na Dawidi nawe yari yarahawe opportunity yo kwivuna Sauli, ariko kubera kwa guca bugufi kwa Dawidi no gutinya Imana, avuga ati Imana yimikishije sindi bumukozeho intoki, bituma Dawidi amuhunga, ariko amwereka ko amufiteho ubushobozi yashaka kumwica, ari kumwica kuko ngo yaciye ku kinyita cy'umwenda wiwe ku buryo Sauli byamucanze. Icyo nshaka kuvuga rero niki, iyi igikundiro cy'Imana kikuvuyeho wa muyobozi we kigahabwa abandi cyangwa kigahabwa uwundi, abadayimoni ntacyo batagukoresha kugira ngo wice uza gusimbura cyangwa se wice abakugose abandi bashyire mu minyururu. Ubugome bwose urabukora kuko uba wahahamutse wumva yuko ushaka kwikiza ngo umwanzi oruke ntibikunda. Uzapanga operasiyo ya mbere yo kumwica ntibizakunda, niko Sauli yabikoze. Upanga iya kabiri byange, upanga iya gatatu ntibikunda, kuko icy'Imana yagambiriza gisohoza byanga byakunda. So kandi ushobora kumenya uza gusimbura uwo ari we, ibyo biba bizwi n'Imana. Ariko se nikosa ry'uza gusimbura, nikosa ry'uwo nguwo mutabyumva kimwe, no ni amakosa yawe kuko udashaka guca bugufi ngo usohoze icy'Imana yagushyiriyeho kuri iyo ntebe. Ahubwo n'Imana warayisuzugura, urayisuzugura, aho Imana uyisuzuguye nayo iragusuzugura, kandi yagushyiriye iherezo irishyiraho. Ibyo byose rero biberaho iki? Ibi bintu byose mubona bya Dawidi turi gusoma na ba Sauli, n'amagambo n'amateka yabayeho, ariko abereyeho kugira ngo twigishe twebwe abubu kuyoboka Imana, kuyoboka Imana no kutayisuzugura, kuyiha agaciro kayo, tutayiyobotse dukoresheje amarangamutima abanyamadini bigisha, kuko abanyamadini nabo benshi n'abafariseri benshi wabonamo bake cyane bazima, n'abazima nabo barabakorompa bagenzi babo bakabajyana muri sisiteme, ntibagume mu bushake bw'Imana. Kwa kuri ntikuboneke, kwa gukiranuka ntikuboneke, kuko abantu bahisemo kuba imbata z'abandi. Ariko ni byiza ko abantu bitoza kuba imbata z'Imana, imbata za Kristo. Rero Sauli abonye bimukomeranye, nta muhanuzi unahari yabaza, yerekeza iy'abapfumu, ajya kuzura umuzimu wa Samweli, ajya ku mupfumu w'i Endori ngo amuragurize, amuhamagarire Samweli, amubaze iherezo. Icyo gihe kuko ari Ancien Testament byarakundaga yuko imyuka y'abapfuye b'abakiranutsi ishobora kugarurwa, abapfumu bari bafiteho ubushobozi, ariko muri Nouveau Testament ntibishoboka. Aragenda umupfumu, ariyoberanya ku mupfumu, akora uburiganya ku yari yarabamaze, yarabishe, yarabamaze. Sauli niwe muntu wamenye amaraso kugeza ubwo bibabaza Imana, yisha abatambyi, yica abo ngabo bose baraguzaga n'abandi, noneho yica n'abitwa ngo n'abanzi be batavugaga rumwe nawe, yisasira abaturaga arabarenganya, arafunga, arica, ararimbura, akuraho kubera umujinya abadayimoni bari bamaze kumuhanga, ntabwo yaragikora nk'umuntu. Sauli yarasigaye akoreshwa n'imyuka mibi, kuko nta bwiza bw'Imana bwari bukimuriho ngo bubashe kumuha ituze no kuba muri kontrol. Ariko hirya umwanzi we Dawidi uzamusimbura nawe, Imana iri kumutegura iyo mu misozi iyo yahungiye,
iri kumusukiraho abantu barava kwa Sauli bamusanga mu mashyamba, opposition imusangayo, abarebere bamusangayo, abaturage bamusangayo, abagore n'abana bamusangayo, kuko barambiwe ikitwa umwami witwa Sauli kubera ubugoma ari kubakorera, kubica, kubambura, kubanyaga imitungo yabo, intama zabo, inka zabo, kubarenganya, kubagambanira akavuyo, nabo bagenda bamucika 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 bamucika. Kugeza ubwo rero Sauli umupfumu amuhamagariye Samweli, Samweli aramubwira ati ahubwo ibyawe byarangiye. Umupfumu yamubwijije ukuri, amaze kumuha Samweli aje aramubwira ati ibyawe byarangiye, Uwiteka ashyizeho iherezo ryawe, ahubwo urwo rugamba urarugwamo n'abana bawe. Imana imugabiza abapagani, baramwica, baramurimbura, bamukuraho ubwami buhita buhabwa umwanzi we Dawidi. Ibyo rero bipangwa mu buryo bw'umwuka. Ntacyo wakora Imana yagukuyeho amaboko ngo urwane intambara zo mu mubiri zo kwica, kurimbura, ngo urikize abanzi hirya no hino, hirya no hino, abantu ukababuza amahwemo. Ntibikunda, ni hahandi washyiriweho iherezo warishyiriweho. Ariko rero icyashobora kubikemura ni ikihe? Wa muyobozi we, wa nshuti we, ufite ibibazo hirya no hino mu rugo rwawe, mu gihugu, hirya no hino, ikishobora kubikemura ni kimwe, kiretse uwo mutima nawe uwuhawe, kuko biragoye, ni trotari, kiretse habayeho guca bugufi. Dawidi rero ni umwami wabaye umwami wari ufite kumvira ijwi ry'Imana. Niwe mwami wari ufite gutinya Imana muri we. Niwe mwami warwanaga no ku cyubahiro cy'Imana cyaboneka mu gihugu cya Isirayeli. Niwe mwami warwanije iby'ubupagani byose bishobora kubabaza Imana ya Isirayeli. Niwe mwami waciye bugufi maze ubwiza bw'Imana bumuzaho. Niwe mwami wasengaga. Niwe mwami wubahaga abantu. Niwe mwami washyiraga mu gaciro. Imana nayo ikomeza ubwami bwa Dawidi. Ya, iranamubwira ngo ingoma yawe nzayikomeza. Suko Dawidi atabonetsemo za faiblesse. Ariko mu kintu Dawidi yirinze. Dawidi yirinze kurenganya abaturage. Icyo ni icya mbere, aha gaciro abaturage be, kandi abaha opportunite zo kugira amahoro n'umunezero mu mibereho yabo. Icya kabiri, Dawidi yarwanya ishyaka ryo kugira ngo Imana ye ihabwe agaciro muri Isirayeli. Ntihazagire ikindi kintu kiza kiyisimbura, kizanywe n'abanyamahanga n'ingeso z'abanyamahanga. Dawidi no kugeza naho nubwo yaje kubonekamo intege nke, akiha umugore witwa Batisheba, ndetse akagambira no kwica umugore umugabo we Uriya, umunsi witwa Nata yamuciriye umugani, umuhanuzi Nata yahise amucira umugani w'umuntu wari ufite agatama kamwe n'undi afite intama nyinshi, ariko yasurwa agafata intama y'uwo mukene akajya kuyizimanira umushyitsi mu gihe kandi yari afite intama nyinshi. Noneho Nata aramubaza ati ari wowe Dawidi, mwami Dawidi, byagenda bite uwo muntu wamuciriye urubanza? Arababwira ati umuntu wakoze icyo cyaha, icyo umuntu yamukorera si ikindi uretse kumwica akamukuraho. Nata aramubwira ati niko uruciye, uwo muntu rero ni wowe, Imana yaguhaye byose, igukura mu bushumba bw'intama waragiraga, iguhaye igihugu, iguhaye bagaragu, iguhaye abagore, iguhaye ibintu byose. Ariko ugize gutya, umusirikare wawe muto umutwaye umugore urenze ko uranamwishe. Urwo rubanza rero rukugiyeho, ni wowe rugiyeho. Dawidi acyumva ayo magambo kuko yari yashutswe na kamere ye n'umwanzi Satani yadeturije, yamaze kuyobya ubwenge bwiwe. Dawidi, Bibiliya iravuga ngo araboroga, Dawidi ararira, Dawidi yambara ibigunira, Dawidi ariyiriza yicisha inzara, Dawidi agira agahinda k'icyaha cye ko kuba yishe umusirikare amurenganije. Dawidi arababara umutima umuvamo. Ariko kuko Dawidi yari afite kwicuza, reka mbabwire, nimba hari ikintu Imana iha agaciro ku isi mu bantu babaho ku isi, Imana izirana n'umunyagasuzuguro, Imana ikazirana n'umuntu icyo twakwita mu Giswahili kiburi, kugira ikiburi, gusuzugura, kutemera, kudatsindwa, kutava ku izima, kutemera ikosa, kutemera icyaha, kwihagararaho. Dawidi suko yari ameze. Dawidi ntiyigeze yihagararaho, yemeye ko yakoze ibidakwiye gukorwa imbere y'Uwiteka. Kandi iteka yacunganaga nuko afite gukiranuka kuba mbere y'amaso y'imbere. Yirindaga retije yoboneka hagati imbere yiwe n'Imana. Dawidi ariko ingaruka z'icyo cyaha muri Ancien Testament yarazibonye. Yarazibonye kuko ubwami bwe
siko bwakomeje imana yabimuhaye nk'igihano ndetse ikindi kintu kiza cya Dawidi yarafite Dawidi yarwanye ishyaka ryo kunezeza imana gute yaravuze ati nkushingiye aho wankuye nga nkareba naho wangejeje ukanyicarika ku ntebe y'ubwami ukamanika icyubahiro nta kindi nakuretse kukubakira urusengero icyo cyari igitekerezo cya Dawidi ariko ntabwo ari cyo gitekerezo gikora muri kino gihe turimo kuko urusengero rwarahindutse insengero ubu ngubu tuvuga nizo mu mwuka ni ubugingo bw'umuntu nicyo bishushanya urusengero rwa Dawidi ni igitekerezo cya Dawidi ku giti cye yashatse kunezeza Imana nayo yamunejeje ariko kandi Imana ntiyabimwemerera amubwira ati amaboko yawe yamenye amaraso bizakorwa n'uzava mu nda yawe ubwo byaje guhabwa Solomon icyo nshaka kubasobanurira ni iki bene data Dawidi muzasoma amateka yiwe intambara zose yarwanaga Uwiteka yabashaga kumuha amahirwe yo gutsinda abanzi kubera iki kuko Dawidi yari afite kumenekera nta kintu na kimwe yakoraga adashoye mu Imana